Rocky Entertainment, niwe CEO ubona ku ifoto yawe. Ahise anyibutsa indirimbo ya Bushali akunze kuririmba, avuga ko kera basaga n'ingegera, ubu bakaba basa n'abami cyangwa se bakaba basa neza. Ibyo bintu Bushali akunda kubivuga agereranya uko yari ameze mbere ya 2019 asohora indirimbo bita Nitwebwe ikagafata ndetse n'ubu. Uyu nawe rero bakaba bamwita Rocky, ukaba umubona mu myaka 10 ishize ukuntu yari asa. Urabona ko yari igikara, ariko ubu ntiwamenya nimba yarisize ibiki, nimba yaritukuje ntiwabimenya. Ubu mbese urabona ko mbere yari asa n'umuntu ufite ikintu cy'amabinga, ariko urabona ko byaje kugenda, ubu ni umusore usobanutse. Ubu nta wamutanyiriza nanjye, nta wamutandukanyiriza nanjye. Sorry, nari mvuze Ikinyarwanda kitari cyiza. Urabona nyine, ntugacike intege mu buzima bwawe, ntugacike intege, kora byange, wongere ukore, wongere ukore. Isaha nigera izasange witeguye. Amahirwe iyo uyiteguye bigenda neza, ariko iyo amahirwe aje utiteguye, nta kintu utekereza, ntacyo bikumarira.